Oya, yaba agiye gusebya Turi mu nama. akagari kacu. Bihemu. Ubundi uyu mugabo Uyu ni umuyobozi. kuyobora Uyu ni umuyobozi. umudugudu, umuyobozi. Yego, mwakoze bwana muyobozi, ni gitifu. Uyoboye iki? Nyoboye umudugudu. Umudugudu wawe witwa nde? Witwa Mukira. Do. Kubera ruswa aba yanabyibagiwe ntabi. Do giti, nawe reba rwose. Do, ubu se mugitorera iki? Uretse ndebe nkubwire. Hango biba yacishe, kiba cyaraye mu nzoga Witwa Kibari. Kibari. Iki cyatanze ruswa kugira bagitore. Waje mu nama wasinze? Eh? Ntabwo nasinze, ariko Muje mundebera mwa. Ariko mwe muri gutinza inama. Bari gutinza inama. Yego, nakwitabye. Nta soni ugira kuza kuryama aha ngaha mu kagari turi mu nama? Aha wagize ngo ni mu cumbi wawe? Eh? Mumbarize gitifu, mumbarize, yaratuyobeye rwose. Aho ndebere n'ibikoti biri kunuka. Waje gukora iki hano? Naje mu nama. Waje mu nama? Yego. Ngaho tubwira ibyo uriya muyobozi amaze kuvuga. Bavuze ngo ikira. Ubu se abaturage ayoboye bo bameze bate ko kiri kunuka? Nabo ni ukwirirwa basinziye. Mu mudugudu wawe. Wavuze ngo iki? Ngo? Wavuze ngo iki? Niwe uri kukubaza se? Navuze ngo iki? Uri kumubaza uramuyoboye. Ntabwo ufite umudugudu wawe uyoboyemo? Mu mudugudu wawe harimo abana bangahe bafite bwaki? Ntabwo, nta bana mfite bafite bwaki. Ah, ngo Abana iki? ufitemo barwaye bwaki? Na buriya bubindi batwara imberera ntagashahura neza. Ab'amavunja ni bangahe? Ah, amavunja. Amavunja si bwabagezeho no ku mutwe Wumvire, no ku karevuro. Wumve, hari umwana wabonye arwaye amavunja? Hera kuri ku bayoboye, ugere noneho ku muturage nyirizina. Ngareba, reba mudugudu bayoboye, murebe Bihemu. ukuntu ameze. Icara. Ariko ntibarabageraho, mwareka nkivugira. Bihemu we. Dore ra Rwarize. Amavunja. Mureke twumvikane. Amavunja, kiyoda zaraje, itazi rirahari, imiyenzi nazo zirahari. Ni ukumara guhandura umwana turamushyiramo kiyoda n'itazi n'imiyenzi. Rero ibyo kuvuga ngo imirire mibi, umushogoro urahari n'ibijumba. Hari ikindi se? Mu mudugudu wawe habamo abanyabuzima bangahe? Abanyabuzima bangahera? Ewe, nta nubwo ndi no kubamenya. Ntabwo ubazi? Anyumvira mudugudu uyoboye. Eh? Ewe. Habagamo Ko umerutse kumva mu mudugudu? Habagamo wa mugore utekaga imbada, hakabamo na wundi. Uyu mudugudu we ntari wa wundi numvise ngo harimo abagore batatu baherutse kubyarira mu rugo? Yego, nubwo. Abanyabuzima urabagira mu mudugudu wawe cyangwa ntabwo? Abanyabuzima ndabafite. Cyangwa nabo ni babandi bameze nkawe bahora bari gusinzira? Aho imiti bajyaga kuyenda ku gihe, ariko mwese hari umuti, hari ibirenze si ukwenda kiyoda bakahazana itazi. Uzi ko rivuraga amavunja. Ngaho tubwire imihigo wahize umwaka ugiye gutangira. Dore tuwugejejemo hagati, tubwira aho uyigejeje. Ngira imihigo nahize Wa ruswa. Ariko mwacecetse koko. Aya, kujya ruswa nibyo ushoboye. Ibiriho Wowe bivugwe. Ntibakubajije, bakubajije. Witonde we. Bakubajije. Ruswa Nawe mwarayimuhaye. ntibakubajije. Twibwirire. Nuko tubizi. Twibwirire imihigo wahize, wahigiye, aho uyigejeje. Njyewe umuhigo nahize nuko igihe kigiye kuja imbere, mu baturage banje nta muturage uzaba waritejeje imbere n'umwe. Ubwa kabiri Ntabivuga. Mwe muraze twumve ibyo ari kuvuga. Unyumvire. Yewe, ruswa yiteza Komeza, imbere ute? komeza. Ruswa yabamazeho. Komeza. Yabamazeho. Ruswa se waje mu mudugudu rwanjye urazimpa? We Kandi muceceke cyangwa namwe Icya kabiri. muvuge babasohora. Ugiye ku cya gatatu. Oya, ni icya kabiri nshaka ko Tubwire rata. cya gishanga mwampaye nk'inkunga ya leta. Nshaka ko bajya baragihinga umushogoro, bagahingamo n'ibijumba bikera, umva bakajya barajya bagahaga. Naho ubundi umwana iyo yariye umushogoro akarenzaho ikijumba, ese wavugaga aragwingira. Ibyo nibyo ugaburira abana bo mu mudugudu wawe kugira ngo bakure neza. Kugira ngo babone rwose muyobozi, ibintu biri ni byiza kuba umuyobozi gwanje. Umudugudu wawe. Umudugudu gwanje guri gutera imbere. Wateye imbere ubwo ngubwo ugaburira abantu imishogoro. Ego. Nizo mboga wabahitiyemo. Mwese kandi mushaka gutera imbere gute? Ubwo ngubwo abana uravuze ngo nta bantu ufite mu mudugudu barwaye bwaki, ntabwo barimo. Inzagwa zikamira ku gihe. Inzagwa ziraboneka mu mudugudu wawe cyane nyinshi, kandi uruhondo tuyaga kudaha amazi tugamenamo tugashyiramo imvaruganda, ubundi umwana yaza tubwire ku kijyanye inzoga akanywa. Rwose bwana muyobozi, nubwo uri kuvuga ngo iki, ibitoki bireraga mu mudugudu wanjye, ubundi nkakama inzagwa bura ntuzabahinga ziragara ngo niba ari amatabi. Amatabi? Byose. Amatabi bayahinga he? Ntuza muri cya gishanga mwampaye. Iyo niyo mishogoro si uri kuvuga? Mwavuze ko ari ukujya kwitezamo imbere. Ubwo rero narahinze, mwabaza uyu muhana umuyobozi, kuko ndamugemurira inzagwa ziturutse iwanjye, rwose yababwira ko zinaryoshe, nawe wazanye kugasomaho. Wa mugabo urangura inzoga muri uyu mugabo inzagwa mu mudugudu. Bwana muyobozi rero murakoze kumpa ijambo. Uyu musaza nk'uko abivuze rwose, imba ari kwiteza imbere yiteje imbere. Mwese muri abanyamafuti. Iyo nkeneye akagwa mu mudugudu wanjye arazana nta kibazo, urebye nta kintu namushinja. Icyo tube tukiretse, tubwire ku bijyanye n'abana bakikiza amashuri bakava mu ishuri batarangije kwiga. Bigenda bite? Bikora hiki bikumira bwana muyobozi uyoboye icyo abana bari kuva mu mashuri? Nta kuva mu mashuri rwose. Nanjye nubwo wenda wabonye bari kuntora, nuko bari bankurikiyeho iki ako kagwa nako gashogoro, umva nje naho ubundi umbwiye ngo ni mvuge na iyo nzi kuyivuga pe, ariko nta kuyandika ntabivuga. Bicarira mwabayobozi mwe uko muri hano uyu mudugudu njewe nka gitifu w'akagari Kambogoye, uyu mudugudu ndamweguje. Rwose nibyo turabishigikiye, mwaba mumurenganyije bwana muyobozi. Dukomeze kuko ntabwo ari byo, ariko ateza imbere bwana Gasana uyoboye mudugudu bafatanyije ubusinzi. Witonde dukomeze inama. Ariko nizere ko muje murankorera neza, nta uvuga ngo muhagarike kubera iki? Muyobozi ushinzwe umudugudu wa Busuri uri hano? Ndahari. Bwana Gasana, amakuru yawe? Amakuru yanje ni meza. Muyobozi rero bari kuvuga ukuntu twiteje imbere, buri muyobozi w'umudugudu ari kuvuga ukuntu yiteje imbere. Nanje nagerageje kwiteza imbere kandi mbona imihigo nihaye twayigezeho. Icya mbere twakoze, abana nabajanye ku ishuri, ubu bose bariga. Abari baravuyemo basubiye kwiga. Basubiyemo. Ako ni sawa. Bamaze ubwo basubiyemo, ubwo icyo kivaho nyine, ubwo umuhigo wa mbere mba ndawuhiga. Kaburetse nkaba ndi kubona bari kwiga mu ngo z'aba rubanda ngo bagiye kwiga, abandi bagiye kwiga nkaba ndi kubona bari kwirirwa bari kuzerera. Oya buretse niba he haravuyemo wenda hari haratashe abana wenda nka 50, hakaba harasigaye nka 5 nanga wenda nka 7. Ubwo uriya mugabo afite umunwa. Oya reba iyo nyogosha, ariko yogoshe umudugudu yiyogoshesha. Ibyo ntabwo bikureba. Ahubwo dore kuvuga ko mu mishinga yose bavuze ibintu bitera imbere, ahubwo ari gutera inyuma. Ahubwo wowe wateye inyuma. Nje niteje imbere Tuza bakubaze, tuza bakubaze. Ikintu cya kabiri. Aha, biragaragara. Tubwire ku bijyanye na bwaki wayirwanyije 100%. Bwaki? Mu bana bari mu mudugudu wanyu. Bwaki rero ukuntu nabigenjeje.